Nabirambiwe. Ngaho mva agahinda umwana aba afite nawe ubu urumva. Nagenda mwongereze hariya ku mugabo wiwe. Izina ry'Imana pe, muze, ni ukuri ibi ntabwo bikwiriye nyamara. Oya. Muze, ni ukuri ibi ntabwo bikwiriye. Akira. Ushaka Akira, ushaka mbabarira ushaka kandi. Ibintu wabireka. Oya, muze, ntabwo ndambiwe ibyo bintu nkiwe na nyina simbyumva. Fata ibyawe byose. Ay, nka data muze. Genda, ntibishoboka. Fata, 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 fata. None se mukagira ubundi wowe wasabye imbabazi? Nta soni. Buri munsi, buri munsi, buri munsi. Wasabye imbabazi. Ngaho ijoro rye, ngaho iki, ibintu aba arimo nyina na nyina. Nyina wenda akora Sinabimenya. amakosa, ariko ikosa ntabwo rikosozwa irindi, ni Oya, ukuri. narambiwe, Ndetse narambiwe, kumwirukana sinshaka izino kubyibagirwa. saha urabona yajya he? Wumva aho ajya hose ibyo biramureba, asanga umugabo wamubyaje. None se Ntabwo bindeba. kuba yarabyaye iryo ryabikosa, ariko muze tubwizanye. Oya, oya, oya. Ubu koko Ugeze mbatumira iby'iwawe. Nyine umva nkubwire. Umugabo wawe ubundi ngo wagiye hehe? W'ibintu byawe na nyoko, jye nabirambiwe. Mbwira ahangaha, agenda fata ibintu, reka kujijisha we, ntuza fata umwana umushyire inyuma. Koko ubu se nyina arabizi, mama wawe arabizi? Ibyo ntabwo bindeba. None se ubwo Ntabwo bindeba. Basi n'umugore adahari byibuze Njyewe ibintu mwabiganiriyeho. nafashe icyemezo cyo mu rugo iwanjye, ibyo byo kumbwira ngo mama we, inama tutakwicara ngo tugirane inama nawe, ambwira ubwo umwana, nabirambiwe. Yes, kanizere ko ukomeje kumenya neza cyane. Wowe wakoze subscribe, ndagushimiye cyane. Nizere ko umeze neza cyane wowe aho uherereye hose, wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba ndetse uburengera bwaryo. Abari mu mujyi wa Kigali ndabasuhuje cyane, ndetse namwe mwese muri hanze y'igihugu nizere ko mumeze cyane. Kambahereza ikaze kuri Mugisha TV Show, niho mperereye kano kanya. Wari usanzwe akora ntago ahari muri ino minsi, afite ikibazo cy'uburwayi, munamusengere nyamuneka turebe ko yabasha kumererwa neza cyane kugira ngo yongere asubire mu kazi, asubirwizwemo imbaraga. So nagejeje gutanga rero umusada, nibishoboka akagaruka mu kazi, azakomeza akore akazi nk'uko bisanzwe. Ni igiti basumwa cyatumwe tuzakanze babere ijambo ryabuze amavuta y'abademu cyangwa se gahanga kananiye abaguguri. Nyamuneka, hari igihe gishize mbabwira nti nyamuneka nimero yanjye ni 0, kanshyireho kode kugira ngo n'abari hanze y'igihugu, kuko wari wambwiye ngo hari igihe uvuga ngo ni mirongo wihuta cyane udashyize ngo kode y'igihugu, ugasanga ubuze uburyo wabyandika, kuko hari benshi cyane baba batazi kwandika ariko bumva ibyo umuntu avuga. Ni uguteranya 250 07 8 13 68 658. Iyo nimero yanjye iri kuri WhatsApp, wanyandikira tukaganira, ndetse no kuganira nkora bya buri munsi niyo igiye kuzajya iriho. Indi iherwa na 02, ntabwo nza kuvuga ngo ni yandi, si iyanjye. Ntabwo ndi buvuge byinshi cyane, wenda nibiba ngombwa nzafata umwanya urambuye mbivugeho nabyo, ariko nimero yanjye nkoresha niyo ngiyo, iyindi ntabwo ari yanjye. So ndi muri quartier ahantu hamwe, hari inkuru mwigeze kuyibonaho, Diane ayibagezaho, niyo umukobwa waryamye n'abahungu babiri ananirwa kumenya uwamuteye inda. So kano kanya amakuru mfite, mu gipangu byadogereye, bari gutukana byatari, sinzi uko bimeze, ariko bisa kose uko numvishe bambwiye ashobora kuba ari umwana uri gutukana na se. Ko sinzi icyo bari mu gupfa, uko biri kose buriya nta muntu ushobora kwicara afite ubwonko buzima ngo yumve abantu bari gushyamirana ngo ubure kuhagera ngo umenye ngo byifashe bite, se bari gupfa iki. Nibibona ngombwa nibishoboka munabunga ibintu bigende neza kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Ka tugende tugereyo, ni hano imbere yanjye, ntabwo twakwicara ngo turebere. Ariko nanone wowe ushaka kwamamaza ibikorwa byawe kugira ngo ubashe gutera imbere, urabizi ko nta foto nta cyabaye, kora nyamuneka uhamagare iyo nimero iri ku biganiro byacu bya buri munsi, ni 078 13 68 658. Nta foto nta cyabaye. Ufite ibirori bigiye bitandukanye, amafoto, ama anniversaire, ibikorwa bigiye bitandukanye bikeneye uko ushobora kubafatira amashusho ameze neza cyane nk'ayo mubona kano kanya, ndetse n'amafoto ameze neza cyane ku rwego rwo hejuru, hamagara iyo nimero tugufashe tugukurikirane. Mugisha abari kubikurikirana fresh cyane kuri kamera, abari fata amashusho ameze neza cyane, mwamuhamagara akabakorera nyamuneka, mu makwe, mu anniversaire, ibirori bigiye bitandukanye, aho waba uherereye hose yabasha kuba yagufasha. Ni mu gihe hano hepfo mu gipangu tugiye kugenda tugereyo uko turebe uko byifashe, ntabwo twakwicara ngo turebere. Nyamuneka buriya wenda nubwo haba harabayeho ikosa ry'uko umwana ashobora kuba yarakoze iryo kosa, wenda akaryamana n'umuntu urenze umwe, akananirwa kumenya wenda amuteye inda kano kanya, wenda akaba ari nacyo kintu ashobora kuba aba ari no kuzira, ntabwo twakwicara ngo turebere. Uko biri kose ikosa rimwe ntagaragara mu nyamuneka, ikosa ntabwo rikosozwa irindi, kuko iyo umwana atereranywe kandi yarabyaye aba ameze nk'arwaye trauma. So tujye kugera tugereyo turebe uko byifashe. Turebe n'icyo twakora. Twagiye. Reka tugende turebe ko byifashe. Manuka neza utaza kugwa aho hantu. Turebe ko byifashe. Ni gutungana hano hirya. Bari gutongana, sinzi icyo nuko. Zinga zinga, genda. Ibintu byo guhora munjijisha ntabwo we na nyoko, ntabwo ibyo bintu byemera. Mara wagiye kwa papa w'umwana, mara haguruka, genda. Reka, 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 mu rwego rwo gukurikirana. None se muze Wambabariye koko? Muri gupfa iki mwana, ko muri gutongana? Fata ibintu byawe, reka. Nese muze? None se ndagenda njyayo koko? Hari umuntu batumiye? Hari umuntu batumiye? Wowe ntawe udutumiye, ahubwo Genda. sinzi ikintu Haguruka, nuko. muko. Ndagenda. Nta magambo njyayo menshi se. ugomba kuvuga, haguruka. Ndagenda. Ibintu byawe bya buri munsi. Muze wakwiyumvisha. Nta muntu batumiye, nta n'umuntu ubahamagaye. Njye nafashe umwanzuro. Wa mukobwa, haguruka. Nese umwiruka ni iki, muze? Uyu mukobwa yarananiye. Abanjijisha we na nyina. Maraga niza agasinga yagiye kwa se w'umwana. Ubundi ngo yagiye ryari? Nta gahunda nize, nta kintu njye nganira nawe. Ubu rero njye uri hagati ya nuza y'umukobwa. Nese basi mwamanje kubiganira n'umuryango? Nta Birananirana. magambo menshi ngomba kuvugana nawe. Ibyo by'umukobwa agiye byarandenze. Ntacyo ntamukoreye, ariko kubera intuza ubu None bwe bwa buri munsi Oya. nabirambiwe. Nese muze? Oya, yinjijisha. Wamwihanganiye koko? Fata ibyawe muko, ndakuzi, haguruka. None se ndagenda njyayo? Haguruka. Umwana wakomeje guhurukana ko. Hari umuntu ubahamagaye? Ah, ntawe uduhamagaye, ariko nanone Gera ikibazo cy'uyu mukobwa. Ntacyo ntakoze. Uyu mukobwa yambaye ikirara. Uyu mukobwa namurihira amashuri. Ntacyo ntakoze. Mara akagenda, sinzi isaha atahira. We na nyina bakanjijisha. Ibyo rero nafashe umwanzuro mu rugo iwanjye, nahaguruke yigendere. Nese ubu numwirukana noneho yakurikiza? Uyu ndamuzi, winjijisha ngo urose umwana, haguruka mujyane mu None se ubu numwirukanye yajya heza sa? Ibyo biramureba. Ubu kuko wanezwa nuko wamusanga mu Mumva kiraro? mbabwire, mwa bagabo Mu nta kiraro? muntu ubahamagaye, mumbabarire, namurambiwe, niyigendere. N'igihe wamwibyariye nagende, njyana urwo rubyaro Ntabwo rwawe. ibintu bikwiriye, muze, ni inzira Haguruka, y'Imana. reka kujijisha. Ihangane, ihangane pe. Mubabarire pe. Wijijisha di, wijijisha, mbabarire. Ese koko mukagira Imana mwe? Ntibishoboka. Mwese ubu koko Fata ngaho indabo zose wigendere. reba afite umwana ukiri muto. Reka nkubwire. Reba n'iri zuba, ufite umutaka, ubwo nta n'umutaka afite. Ibyo biramureba, afite se w'umwana, nagenda wamuguriye. Nese we ntiwamubyaye? Ibyo Ntabwo ari ntabwo umukobwa wawe. bindeba, naramubyaye kuko njye ni umutaka, nawe uwamubyaje nawe agenda amugurira, ibyo ntabwo bindeba. None se ikibazo muze? Umva nkubwire. Hari ikintu utari kumva. Sindi kubyumva jewe, nta Nyine wowe hari ikintu utari kumva kandi ushaka wacyumva. Babarira, Kandi ni unyumve neza, ingenzi. mugabo. Ni ingenzi muze, ni izina Nawe ry'Imana. uzubaka urugo, mbabarira. Nyine mva nkubwire, wenda uyu mwana ashobora kuba Haguruka, haguruka. yarakoze ikosa, urumva, ariko wakagombye Oya, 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 oya. Ruswa namwumva. Nararambiwe ibyo bintu, nyine na nyina simbyumva. Fata ibyawe byose. Ay, nka data muze wa Genda, ntibishoboka, fata, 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 fata. None se mukagira ubu ngubu wasabye imbabazi? Nta soni. Buri munsi, buri munsi, buri Wasabye munsi. imbabazi? Ngaho ijoro rye, ngaho iki, ibintu aba arimo nyina na nyina. Nyine wenda Sinabimenya. akora amakosa, ariko ikosa ntabwo rikosozwa irindi. Oya, narambiwe, narambiwe, Kumwirukana sinshaka izino kubyibagirwa. saha, urabona yajya he? Umva, aho ajya hose ibyo biramureba, asanga umugabo wamubyaje. None se Ntabwo bindeba. kuba yarabyaye iryo ryabikosa, ariko muze tubwizanye Oya, oya, oya. Ubu koko Ntabwo nigeze mbatumira iby'iwanyu. Nyine umva nkubwire. Umva mbabwire. Ubu koko Ntabwo nigeze mbatumira. Nyine ntabwo wigeze utumira, ko nanone n'inama ntabwo ntacyo uzi kujya, ntabwo ari ikosa, sibyo? Nyine umva nkubwire, njye akantu ushaka. Mva sijye turimo tuvugana, mbere aha ngaha agenda. Ntibishoboka. Ihanganye koko ubu. Ntabishoboka, agiye ibintu urimo nkina na nyoko. Ariko muze, ubu koko ubyaye umukobwa ntabyare, kubyara byaba ari ikosa? Ejo ngo wagiye ku mugabo wawe, ubundi ngo wagiye hehe? W'ibintu byawe na nyoko, jye ntabirambiwe. Mbwira aha ngaha, agenda, fata ibintu, reka kujijisha. We ntuza, fata umwana mushyire. Koko ubu se nyina arabizi, mama we arabizi? Ibyo ntabwo bindeba. None se ubwo Ntabwo bindeba. Basi n'umugore adahari, byibuze Njyewe ibintu mwabiganiriyeho. nafashe icyemezo cyo mu rugo iwanjye, ibyo byo kumbwira ngo mama we, inama tutakwicara ngo tugirane inama nawe, ambwira ubwo umwana, nabirambiwe, nigendere. Kandi nafashe Ntabwo bikwiriye muze, Kandi ni izina ry'Imana, ibi ntabwo namwe reka bikwiriye. babiri. Ni ukuri kw'Imana. Ntabwo ugeze mbatumira. Ntabwo dutumiye, ariko ibi bintu Iby'iwanjye n'abaturanyi ngomba babyumvishe ntabwo babigushimira pe. Iyo nafashe icyemezo ni icyo ngicyo, niyo waba urinde ntabwo waza ngo ukinkureho. Si wakwihanganye Reka, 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 mbese reka. uyu umwana koko Fata aramujyana. ibyawe mukobwa, reka kujijisha. Umugabo wawe se uramuzi? Babarira. Wenda ari Ushyushyu, umushyira umwana. Wapi, twaramuwe. Ushyushyu, ibyo ntabwo bindeba. Yabyaranye n'abatazi, umva muko, genda, genda. Jimwe Wambabarira. Reka, reka, reka. Ase wagize impuhwe? Umva, fata ibyawe. Ese ubwo Mbabarira. umuntu utaramwirukanye atwite, umwirukanye Ibyo biramureba, ahubwo uyu ni umwuzukuru wa muzehe, akira, kandi akira. nyamara uzicuza. Akira. None se Oya, ndagenda he? Nyamara uzicuza muzehe. Akira, mva muko, genda, ibyawe na nyoko nabirambiwe. None se ndagenda. Akira kandi ngiye sinjya nivuguruza. Mwabagabo mumbabare nta nigeze mpamagazi wawe. None se ndamujyana he? Umwana wawe wigendera. Ndamujyana he koko? Mwabagabo mwe ntabwo nigeze ntumira wanjye. Nyine wihanganye muze nukuri mufashe pe ihangane. Uyu ni umwuzukuru wawe. Uyu ni umwuzukuru wawe nuko. Uyu mukobwa yarananiye ibyo byose nabigiyemo na nyina koko ndagenda. Ya. Ngaho reka nyine nicaye na namuheke basi. Wicara iki? Ntibishoboka. Ubundi se wambabariye? Oya ntibishoboka jewe nafashe umwanzuro mukobwa. Wamubariye. Genda. Ese wamubariye ko ntibishoboka. Mwabagabo ntabwo nigeze ntumira iwanjye mumbabare kandi. Nyine ntawe watumiye ariko none ntabwo bikwiriye pe. Ibi bintu ubwo mukobwa yankoreye. Genda. Ibintu yankoreye. Yaragukoreye nyine basi ibintu yakoze ntabwo. Mbabarira. Ntabwo ndi buve hano noneho ntabwo rwose nanjye. Uragira ngo se mpamagare inzego z'umutekano? Mbabwire ibintu. Ntabwo uzahamagara byaba byiza kuko aribo batwara inzego z'umutekano ntabwo ziyobora iwanjye ahubwo we nagira ikibazo azajya kuntangira ikirego. Nakwirukanye iwanjye. Ngareba reba ukuntu asa neza. Ora mudasa. Nasanga umugabo wamubyaye. Reba uyu mwuzukuru adasa nawe. Urabona mudasa? Nyine reba uyu mwuzukuru urabona mudasa? Oya ntabwo mbireba. Wa mugabo mbabarira. Reka nanabanze nanamuheke kwanza. Oya. Reka kujijisha ngo rwose reka mfate n'imizigo yawe mpite nyigwa ahubwo. Byose tujyane. Uretse abanza aheke utuma yikubita hasi. Nka data si muze wagize impuhwe kuko ukagira Imana. Wagize impuhwe. Ihangane pasi. Wakwihanganye muze. Iyo nafashe icyemezo mba nagifashe je nta rwamvuguruza bibaho. Ubu wakwihanganye kuko. Akira muko fata. Kungagira Imana. Ngareba. Abe mbobo ku gasozi koko kubera. Oya narambiwe nafashe icyemezo. Uyu ni umukobwa wawe. Ibintu namugiriye inama birananirana. Uko byagenda kose abaye mbobo ku muhanda. N'uwawe umugabo najye mu bagabo be nibyo yahisemo. Iwanjye nabirambiwe. Fata. Wijijisha ati. Wijijisha ngo uraheka, fata ibyo wigendere, nafashe icyemezo kidakuka. Aho ujya ni wowe uhazi. Agiye. Ntibishoboka. Ntabwo ngeze mbatumira mwa bagabo mwe. Ntawe ushinga n'iby'iwanjye. Nambabarire yigendere, nabirambiwe. Ngaho mva agahinda umwana bafite nawe. Nagenda mwonkereze hariya ku mugabo wiwe. Izina ry'Imana pe. Muze nukuri ibi ntabwo bikwiriye nyamara. Muze nukuri ibi ntabwo bikwiriye. Ushaka ibintu wabireka. Oya ntabwo nigeze mbona ntabwo nigeze mbatumira mwa bagabo. Nukuri pe ihangane. Jewe ntabwo nigeze mbatumira najye ninjye wamwibyariye nafashe icyemezo kidakuka. Akira. Wakwihanganye muze. Ntabwo ndi bugende ariko mbabarira rwose. Mbabarira. Nagenda mbabarira. Muze wakwihanganye kuko wakwihanganye. So muze wakwihanganye. Mbabarira ntabwo bishoboka. Za kibyeyi. Ntabwo bishoboka. Muze wagize impuhwe. Nafashe icyemezo ka kidakuka. Mbabarira mugabo. None se wakwihanganye. Oya ntibishoboka ibyo ngibyo. Mbabarira. Igirayo. Waduhaye inzira. Nyine wakwihanganye muze. Nafashe icyemezo cyo mu rugo iwanjye wa mugabo. Nigeze ngutumira iwanjye, we mwaje gukora hano gukora. Muko fata ibintu byawe. Ibintu byawe sinshobora jewe. Abagabo mbabariye wakwihanganye. Uyu mukobwa yarananiye nafashe icyemezo narakaye bikaze. Ntabwo bishoboka ibyo bintu sinshobora kubyemera jewe. Mukagira Imana mwe. Ibintu kuko ubona bya muze wakwihanganye ko. Uragira ngo asa ubu koko ubu. Uragira ngo ukubite. Oya. Kubita vava uyu ni umubyeyi hafi. Mbabarira. Ubundi se kuki unyirukanye mama nawe uhari? Ntabwo bindeba. Ntabwo bindeba we. Wambabariye ko. Umva. Muze wakwihanganye ko. Ndagusabye mbabarira. Mbabarira. Muze wakwihanganye ko. Oya muze ariko wakwihanganye koko. Ahubwo reka nkubwire. Ikindi kintu nyine Karma muze. Karma hunga va muze. Atayimena. Muze wakwihanganye koko. Musaza yarakaye. Oya widutera mu bipe. Oya ntawe duhamagaye. Ntawe ariko tubabarire bazi. Mana isinije. Karma wahungisha kamera mwana atayimena. Yihungisha. Mana musaza yarakaye. Muze. Muze wakwihanganye koko. Nuko ihangane pe. Ntibishoboka wa mugabo. Asuko koko. Ndandebe. Nakubwiye ngo fata ibintu byawe byose sinabyihanganira. Haguruka muze. Ibintu ntabwo bikwiriye. Ngareba umukobwa wawe ahetse umwuzukuru wawe. Oya arajijisha ibiki ndamuzi n'ibyo wamwibyariye. Ibiki koko. Muze wakumvishe koko. Wa mugabo urashaka. Ibintu byakumarira. Mbabarira. Ibintu byakumarira. Mbabarira ntibishoboka. Basi rindira mama. Nta bya nyoko. Wavuga mwimbere wa mugabo. Ase muze wakwihanganye koko, wakwihanganye muze. Mbaye nafashe icyemezo mugabo, uyu mukobwa yarananiye ntacyo nyine. Basi reka gusaba imbabazi, ntabwo azongera pe. Ntabwo azongera. Ntabwo nzongera. Reka kujijisha, asanga umugabo wawe. Mukagira Imana. Umwe ngo wagiye, ubundi ngo wagarutse, ibyo nibajye neza sinzi wowe na nyoka gatino muri kunyina, sinshobora kukwemera mu buzima bwanjye. Genda rero ntawe ntahamagara kandi uwo mugabo. Ese muze, Mbakubwire. ni ukuri kw'Imana, ni uko ngende kukubwira ibintu ntubashe kandi kubyumva. turatera amahane njye nawe. Oya. Urashaka iki? Nta kintu nshaka, kindi Nigeze kintu. nguhamagara? Basi umubabarire. Aha ni iwanjye rero, nta burenganzira ngeze nkusaba bwo kuza kugira ikintu. Basi umubabarire bikora uyu mwana basi ahe. Nagende, narakwinginze bihagije, nta nama ntakugiriye. Ubu rero tuvugane, ntago nabyihanganira. Muze, ko wakwihanganye koko. Ntibishoboka, ntibishoboka. Wambabariye koko, ko ubizi ko ntawe ufite wo kujya. Reka nkubwire akantu gatoya. We wambwiraga ko ufite umugabo, None ukagenda mama wawe nawe nkabasanga muri salo murimo mujujura ubuntu bw'ubugambo, nyuma yabwo nkumva ngo waje ubwo burara simushaka, nafashe icyemezo simusiga. Muze, ni ukuri Igende. kw'Imana rero ushaka twamugira Ntibishoboka. kuko reba erega ahetse umwuzukuru wawe ko pe. nta mugabo uzi mfite. Ni ukuri. Ndagenda Washaka ndajya wamwumva pe. gusabiriza ku muhanda se? Uwo mwana mukuye hehe? Wamubyaye ku giti? Uwo twamubyaranye naramubuze. Ko wambwiraga ko ufite umugabo, byagenze gute? Ese ni wahe? Nyine umugabo arahari kuko yamuteye inda akamucika, ariko ubu ngubu Iki kigabo ubu nta ruhare gifite kuri uyu mwana. Wambabariye. Aho da. Cyangwa se ni umusa cyangwa ni se w'uyu mwana? Reka. Mbereka. Oya, nese muzeyi. Wambabariye. Yabaye nka data karwa baratwica ndarakirete. Ese muzeyi afashe. Kande mbereke sha. Karama, tebuka tebuka, va mwana, va mu nzira, ibintu byakaze atica umuntu umusaza twakwica umuntu umwana. Twigere tuva mu nzira, ibintu twaza kugaruka nyuma turebe ibyo ari byo. Uyu musaza yari yararakaye inzira ry'Imana, afashe rakirete ni kupa kupa cyane cya kupa kupa. Yesu we, Yesu we! Ese ubwo mukagira Imana, ibi bintu tubigenza gute? Kama dusubirayo cyangwa tubyihorere? Cyangwa nka data twigendere mwana. Muzeyi wakwihanganye kuko. Afashe icyemezo simusiga, mugende muvaha. Twitahire.